ati jewe nyine ukumbona ngaha inspiration y'indirimbo yavuye hehe? Inspiration y'indirimbo ahantu yavuye donc umva ko ari indirimbo y'urukundo ariko iyo uri mu rukundo n'umuntu ni umuntu wese ushaka kandi ufise ahantu ushaka gushika donc ariko ahantu harakunda kuba hariho ibintu by'inzitizi ushaka kuhatandukanya iyo niho ushaka kuvuga uti ukivugutiye umuti icyo kintu kiba gishaka gutandukanya ibyo twibandane ndetse birakomeye ko ari kuvugutsa umuti tukivugutira umuti iyo ndirimbo wayanditse cyangwa yase yakunze muri mu bimeze gutse bari true story kuri wowe maybe bari mu rukundo hamana n'abaho abantu bashaka kubatandukanya cyangwa donc inspiration wari umeze gute gihamye cy'indirimbo? ahanini ibyo ngibyo sinkunda kuhagaragara cyane rwose ariko ndakunda guhagaragara ku bintu by'abantu benshi cyane rwose hanyuma hari ikintu ubikuyemo nuvuga ko iyi story ushobora kuba wumvisemo ku bandi cyane rwose kavuga ati reka ndayikore n'indirimbo urabaza cyane rwose ariko ndabona umuntu ashaka gutandukanya indirimbo kivugutire niyo ndirimbo ya mbere niyo ya mbere iri ku mbuga nkoranyambaga ya YouTube kuko nkuko navuze yuko naho natangiye kuririmba hakiyisi ariko ubu ngubu niho nje inyamwuga nk'umuprofessionnel uvuga imbere ya kivugutire baba n'izindi ndirimbo baba warakoze mugabo uvuga ati ndaba professionnel nta mpamvu yo kuzishyira kuri YouTube aho icyo bwagesiyemera cyane rwose kuko nanze kana mbere mu buryo bumeze neza ariko bimenye n'icyo kuri channel y'abandi mugabo iri kuri channel y'abandi niho umaze kuba witahuye cyane rwose ubu ngubu uzivyurimo cyane rwose nawe baririmbyiga mu Burundi ubona ukavuga ati bana baririmbyi baranitspira baratumangira ko baje kubandanya nkora cyane rwose bakunze ndakunda baririmbyi wabo muri rusange by'umwihariko cyane rwose by'umwihariko kandi nk'ababiri par exemple uvuga ati ewana aba rero wowe ni top cyane bose barakunda ariko sinza kwibesha aho kubona uzangira gutsinda marinda bukama Big Fizz aguma azunguruka mu ntoki wowe ufise y'indoto yuko hogera n'igihe mugakora na collabo indoto ndazifise ariko